Ha, niko sha, muri mwe ninde wiyaminiye? Ninde wiyaminiye anganyogoshe? Mfite gahunda yo kujya kureba umwana, nshaka ko hagira umuntu muri mwe nkoraho rikaka. Muri mwe umuntu w'umusitari uzi kogosha inyogosho, murabona ko inyogosho zanjye ziba zihariye. Ariko ndi kubona amafiyeri ariyo muntu wanyogosha hano. Ndabona ariyo muntu kabisa twaye. Ke nyirabarazana, umusatsi wawe urimo inda ninde wawukoramo? Urabona ngewe mafiyeri n'izi swaga zanjye najya gukora muri urwo rutwe rwawe rurimo inda? Reba ruriya ruviye ruri hirya, abe arirwo rukogosha, nirwo rumenyereye ibintu nk'ibyo. Nyirabarazana, ninjye urimo kogoshesha, ariko si izo nda zawe ndazikizwa n'iki? Ubwo ntabwo ufite inda, genda bakubanze mu kinamba sha. Reka reka reka, niko nyirabaza, urabona ko karinda wagushyiraho igitambaro cye, washatse bya bicupa bimwe wirirwana bakaguharangura. Reka reka reka. Kanigendere sha mwa dusore mwe. Iyo mwe muzi umukobwa wanyemereye urukundo mu munyogoshe. Ariko mfite umukwaferi wanjye, ndabizi ari bunyogoshe neza, n'ubundi sinzi impamvu nari nabayobeyeho. Mbatere story y'ukuntu nagiye ku muhanda nkahura na cya gisaza havuga inote kikampamagara. Kagira inkuru rero n'umunwa wo kuyibara. Nanyuze kuri shop yacyo kiba kirampamagaye, ubwo rero nanjye mba ndagishuhuje, turi aho muzehe. Cyari kinyishe cyangwa umuntu ukibwira ati muzehe, hanyuma nkibwira ati nabonaga ungana na sogokuru. Cyari kinyishe gihita kinga ati injiramo hari bufate icyo ushaka. Mfata shokora na biswi. Rwose sha, ubwo utwo nitwo tuntu wabonyemo, nitwo tuntu wabonyemo wakuramo shopping na kuriya koko, shokora na biswi? Uriya mukobwa w'inda yawe izagukora. Ubwo wajyaga mu iduka ry'abandi ujya kugira ute? Shokora na biswi nawe wakwigurira? Sha, wahora n'iki n'agakobwa nasanzemo kambereye ibamba. Hari harimo udusitire, udukweto, udushineti, udusaha, uturineti. Rekeraho di ibyo bintu, ko ndeba uri gusahura iduka nk'aho ari iryawe. Ariko nk'ubu buntu bwose aba yabukuye hehe? Ubuntu bw'inzara. Uturineti kambereye ibamba rya hatani. Ariko se mwa bakobwa mwe, mureke mbabwire, mwagiye mureka tukiyubaha, ko twagize Imana tukavuka mu miryango myiza itagize ikibura? Biriya bisaza by'ibiraya byirirwa bibashuka bibashuka, shokora mwarazibuze, biswi mwarazibuze, eh? Biriya ni ibiraya biba bifite nk'indwara nyinshi cyane, amagana n'amagana. Ubwo koko biriya bisaza biba bashaka kubangiza koko? Mwagiye mugira ubwenge, mwagiye mureka tukihagararaho. Murabona tudafite ejo heza hacu? Ni kazi kanyu, njye ntako mba ntababwiye rwose. Ibizababaho ntimuzanyitakane, dore aho nibereye.